turabashohoje inshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu, tunabahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi aho tugiye kugaruka kuri raporo yiswe raporo Declare bitewe n'impamvu ikomeye ntangira mbagezaho. Ku wa mbere tariki ya 24 Gicurasi muri uyu mwaka wa 2021, intiti, abashakashatsi, inzobere mu nzego zinyuranye, impuguke zikomoka mu Rwanda zashyize ahabona inyandiko isesengura ikavuga iby'ijora igaya kuri raporo yiswe Declare. Iryo sesengura ryakozwe n'impuguke umunani zikurikira. Hari Dr Maurice Niwese, umwarimu muri kaminuza, impuguke mu by'indimi, umushakashatsi, akaba n'umuhuzabikorwa w'ubushakashatsi muri kaminuza ino mu Bufaransa. Hari Charles bakunda kwita, akaba ari impuguke mu bukungu n'imibereho y'abantu, nawe ari ino mu Bufaransa. Hari Calixte Kanani, ni impuguke mu bumenyi bw'isi, ari mu Busuwisi. Hari Theodore Mpatswe n'umugabo, ni impuguke mu bukungu, nabaye umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda i Butare. Hari Innocent Niyonsenga, akaba ari impuguke mu ndimi no kuzihindura azishyira mu zindi, ari muri Portugal. Hari Dr Nkiko Nsengimana, akaba ari impuguke mu bya politike, akaba yaragiye anitabazwa n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ku Rwanda TPIR nk'impuguke mu bumenyi bw'ibibazo by'u Rwanda. Hari Remy Wenceslas, ni impuguke mu mategeko mpuzamahanga, ari mu Busuwisi. Hakaba na Joseph Ufiteyezu, ni impuguke mu mategeko, ari mu gihugu cy'Ububiligi. Babiri muri bo turi kumwe ubu ngubu muri iki kiganiro kugira ngo tubabaze kuri iyo nyandiko baherutse gusohora bagaruka kuri raporo Declare. Nkaba rero ngiye kubereka abo batumirwa bacu, tunashimira yuko bigo mu uyu mwanya kugira ngo tugire icyo tubasobanuza ku nyandiko. Hari rero Dr Nkiko Nsengimana, uri mu gihugu cy'Ubusuwisi, ntabwo ari ubwa mbere tukwakiriye mu kiganiro. Turagusuhuje, turizera ko muri amahoro. Nanjye ndakwikije kandi nkwifuriza nawe amahoro. Urakoze cyane. Turi kumwe na Dr Maurice Niwese. Urakomeye? Ndakomeye, ndagushuje kandi ndasuhuza abatwumva bose. Ya, urakoze cyane. Uri no nawe mu gihugu cy'Ubufaransa, nk'uko nabivuze, uri umwarimu muri universite muri iki gihugu, uri umushakashatsi, uri mu rwego rwa maître de conférence, ufatanyije na Jacqueline Lafont Terranova na Martine Jobert, mwanditse écrire et faire écrire dans l'enseignement post-obligatoire, n'ibindi byinshi bishingiye cyane kuri ibyo ngibyo bijyanye ahanini n'iby'imyigishirize. Ariko mvuga ku bwanditsi, nta kuntu nakwibagirwa ko wasohoye igitabo cyitwa Le peuple rwandais en pied dans la tombe, gisohokera mu nzu y'ino mu Bufaransa, inzu y'ubwanditsi L'Harmattan. Inyandiko igatangira isogongeza umusomyi, umwanditsi n'igitabo cyawe preface ni ya Philippe Huygens. Ni igitabo abataragisomye bazagishake bagisome, kuko harimo, uretse no kuba waragaragarijemo ibyo wacukumbuye, ariko hari n'ibyo wiboneye n'amaso yawe nk'umuhamya ku marorerwa yaba yabereye mu Rwanda, ndetse n'akaga n'amakuba y'ubwicanyi bwakorewe Abanyarwanda n'abandi bari muri Kongo icyitwa Zaire muri iriya myaka za 1996, 1997 ngiye cyakurikiyeho. Dr Nkiko Nsengimana rero, nawe uri mu gihugu cy'Ubusuwisi, nabikomojeho iby'u Rwanda, ibya politike ubizi bihagije, ndetse by'umwihariko kuva muri za 1991 hajyaho amashyaka menshi, wabonye ibikorwa byayo umunsi ku wundi. Mbere yo kubabaza ikibazo cya mbere, nibutse ko raporo Declare yakozwe bisabwe na perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron, imushyikirizwa tariki ya 26 z'ukwezi kwa gatatu y'umwaka, hagamijwe kureba ruhare ki hagati
yo muri 1994 igihugu cy'Ubufaransa cyaba cyaragize mu kaga u Rwanda rwahuye nako, ubushyamirane, intambara, ubwicanyi ndengakamere kugeza ku kigero cya jenoside. Raporo yakozwe na komisiyo yari iyobowe na Vincent Duclercq, ariyo mpamvu yamwitiriwe. Yakoze akazi kuva muri Mata mu 2019, ikora imyanzuro yayo rero nyuma y'imyaka 2, ndetse uretse no kuyishyikiriza Emmanuel Macron, Vincent Duclercq yanayigereje ubwe kuri Paul Kagame utegeka u Rwanda muri iki gihe. Nta gushidikanya rero batumirwa bacu ko mwebwe nk'impuguke zikomoka mu Rwanda mugiye kugira igishya mugeza ku bantu kwisesengura mwakoze mufatanyije na bagenzi banyu mwese hamwe uko muri 8. Reka rero dutangirire kuri Dr Maurice Niwese. Mutangira inyandiko yanyu hari ibyo mushima mukomoza ku kuba harashyizweho komisiyo yo kwiga kuri iriya ngingo. Wasobanura abadukurikiye impamvu y'uko kwishimira ko hari hagiye iriya komisiyo? Murakoze. Icyo dushima cya mbere ni uko amapaje nongere mvuge ni 992 niyo mapaje agize iriya raporo, aba agera ku 200,000 yongeyeho the note, ni ukuvuga les explications zigiye zijyanye n'ibivugwa muri raporo. Twibanze cyane kuri mapaje 992, izindi note umuntu ajyamo agiye kureba niba amakuru areba reference batanze. Umbaje ikibazo cyo kuvuga ngo kubera iki dushima Perezida Macron kuba yarashyizeho la komisiyo, ngira ngo ni ikintu cyiza kubera ko nubwo bivugwa muri raporo ibyinshi umuntu yagiye abisoma ahandi, hari ibyo umuntu avuga adafite ibimenyetso, ariko muri raporo nubwo hari byinshi tumengaho nk'uko tugarukaho, ntabwo amapaje agera ku 1000 cyangwa arenze 1000 bitewe n'ikibazo aburamo amakuru mashyashya, aburamo ibintu bishobora gufasha ari abanyarwanda ari abanyamahanga kumva ibyabaye. Icyo cyo kibazo dufite kuri raporo turaza kugarukaho. Ikindi cya kabiri hari za information nyinshi, hari amakuru menshi umuntu agenda abona yasomera raporo, atekereza ko bizafasha abanyarwanda, bizafasha n'abandi bose bakurikirana ibibera mu karere kacu, n'ibibera mu Rwanda, n'ibibera mu karere k'ibiyaga bigari. Les documents ubwazo raporo ishyira ahagaragara, ntekereza ko ari intambwe ikomeye ariko idahagije kugira ngo umuntu ayishingireho avuga ko asobanukiwe n'amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi. Urakoze Dr Maurice Niwese. Dr Nkiko Nsengimana, muri raporo mu ntangiriro muvuga ko kiriya gikorwa cyakozwe igicagate, ko hasa n'ahavugwa igice kimwe cy'ibyari bikwiye kuba byamenyekana byabwirwa abantu bishingiye nyine ku byabaye. Wabisobanura aho mushingira icyo cyo kuvuga ko musanga ari raporo y'igicagate? Urakoze. Iriya raporo kuko twayisomye nk'abantu dushaka kumva ibirimo kugira ngo dusesengure twumve nk'umuntu ukora ubushakashatsi. Ikibazo gikomeye cyayo cya mbere ni ukwibanda ku bintu byahishuwe. Yego ni byiza ko yarabiduhaye nk'uko mugenzi wanjye Niwese Maurice amaze kubivuga, bira archive z'Ubufaransa gusa. Ntabwo mu bushakashatsi ibyo bintu rwose uzi yuko hari ahandi ushobora kubona amakuru azwi, yemewe, yakozwe n'abandi bashakashatsi cyangwa se n'inzego zindi zifite ukutavugirwamo iyo zivuze ikintu ku byabaye ku Rwanda, ukabona nk'ibyo bintu ntabwo bihari. Ni ikintu gicagase cyane kuko urabona
uriya rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwo ku Rwanda rwakoze ibintu byinshi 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 bireba u Rwanda. Tuvuge nk'ikibazo cyerekeye jenoside, ubwabo bwose barakize bihagije, berekana yuko mbere y'itariki ya 6/7 y'ukwa 1994 nta kujya inama, nta gutegura, ubutegetsi bwariho bubifitiyeho rwose gihamya. Yerekana yuko jenoside yatangiye rwose nyuma bamaze guhanura indege, niho abariya bahezanguni bo muri leta ya Habyarimana yahozeho batangiye nyine gutangira jenoside y'abatutsi. Ibyo bintu birahari, biremewe. Ukabona icyo kintu ntibakigeraho ngo bakemeze bavuge ko ari naho batangiriye. Batanacyemeye nibavuge impamvu. Hari za archive nyinshi, aho ushobora gushaka amakuru, ari Etats-Unis z'Amerika zifite ibintu byinshi cyane udashobora gutekereza. Inama muri Nations Unies bafite ibintu byinshi cyane. Ababiligi bafite ibintu biteye ubwoba nabo. Hari abantu benshi bafite, hari ibihugu byinshi bifite ubumenyi buhari. Nta kintu cyagombaga kubabuza noneho ngo barebe ko no muri ubwo bumenyi babonamo uruhare rw'Abafaransa, kuko ari rwo bashakaga. Ntabwo tubabwira ngo nibashake uruhare rw'iki rwose, ariko nibashake naho ngaho barebe icyo izo archive zivuga ku ruhare rw'Abafaransa. Nangwa hari abongereza bafite uruhare, bafite ibintu byinshi, Abaganda n'abandi bose. Erega na leta y'u Rwanda y'ubu n'iyayibanjirije n'ibindi byinshi. Ikindi umuntu yayigayaho nyine, hari abashakashatsi bemewe benshi b'u Rwanda baruzobereyeho. Mu Bufaransa barahari, ukabona babaciye ku ruhande, nk'umuntu nka André Gishawa akora ku Rwanda imyaka irenze 40. Umuntu Claudine Vidal nawe nuko, mbese gutyo. Ugasanga abahanga babo banafite kandi bemewe, nta kintu bavugaho. Urumva rero ko umuntu hari ibintu byinshi byo gukemanga. Urashaka gushimangira ko urashaka gushimangira ko mu by'ukuri nubwo nka Vincent Duclerc nyine avuga ko ari umunyamateka, bivuga ko hari icyo azi ku byabaye, kuko amateka ni ibintu byabayeho, ibikorwa byabayeho, ariko ukabona ko bibujije, bitumvikana ukuntu, ni nkaho uvuga uti ntibyumvikana ukuntu bibujije amahirwe yo kubona amakuru, isoko kandi zihari, zizwi cyane cyane nko ku bantu nyine bize nk'abariya b'abashakashatsi, bari bazi aho bashobora kuvana ayo makuru yose, isoko bazibona zinyuranye zashoboraga gutuma koko ukibaza uti bishoboka bite. Nicyo ngicyo ushaka gushimangira Dr. Nkiko? Nicyo ushaka gushimangira kuko byerekana ko ni nk'uko wambwira ngo ninjye gukora ubusesenguzi kuko nize gusesengura politiki, ukambwira uti mu Burusiya bafashije abo muri Bielorusi kujya gushimuta indege, ngo ningende ndebe ukuntu Abarusi bagiye bafata ibyemezo bumvikanye nabo muri Bielorusi kugira ngo ya ndege yarimo umugabo urwanya leta waho munyamakuru bamufata. Narabyize, ariko ubwo se urumva na Duclerc nuko bavuga ko yize ku bintu bijyanye na jenoside z'ibihugu bimwe na bimwe. C'est un historien, donc n'umuntu n'ibyo w'umuhanga w'impuguke mu by'amateka, yakagombye kuba azi n'inzira ibintu nk'ibyo binyuramo kugira ngo umuntu koko azatange ikintu gifatika gishingiye ku byabayeho, kuko
amateka ntabwo ahimbwa, ntabwo ari ibintu umuntu ashobora kurota, ni ibintu byabayeho. None ikibazo gikurikiyeho gishamikiye kuri ibyo wasobanuraga Dr. Nkiko Nsengimana, urakoze. Dr. Maurice ni wese ubwo mwitegereje murabona nk'uko mubivuga mu isesengura mwakoze, muvuga ko musanga iriya raporo ya Duclair isa n'iri ku isiri n'abo igamije gushimisha ndetse kwibogamye ko nta mucyo irimo. Nagira ngo aho hantu muhasobanure neza, bishobotse munatanga ingero. Dr. Maurice ni wese tuvuga ko raporo Duclair isa ibogamye kuko hari ibimenyetso bigaragaza, ukibaza tutese ni uko abayikoze bafite ubumenyi bukeya ku kibazo cy'u Rwanda, kuko nta muntu n'umwe ugira ubumenyi ku bintu byose. Ibyo Nkiko yavugaga, Nkiko ni inzobere mu byo gusesengura politike, ariko ntabwo ari inzobere mu gusesengura politike y'ahantu aho ariho hose. Buri bumenyi bugira aho bugarukira, umuntu agira aho agira ubumenyi n'aho bugarukira. Tukavuga tuti ese byaba ari ubumenyi bukeya ku bibazo by'u Rwanda? Ibyo tukabivuga duhera yuko abantu bose bari muri iriya komisiyo nta n'umwe mbere y'uko ajya muri komisiyo wari warigeze agira icyo agira ikindi igaragara yaba yarakoze ku Rwanda. Ni abantu bashya, ni abantu babonye u Rwanda, bakoze ku Rwanda ari uko bashyize muri komisiyo. Umuntu rero ntabwo ashobora gufata igihugu gifite amateka, akarere gafite amateka maremare, ari amabi ari n'ameza, uvuge yuko ushobora kumenya ibiberamo mu mezi 18 gusa. Mu mezi 18 yamaze bakaba bararebye amadokima bakonsultse, ni amadokima agera ku 6,000. Ushobora kugera iyo masse yose de données, izo za information zose, ayo makuru yose ushobora kuyagera mu mezi 18 gusa. Ari ibyo ngibyo by'uko bafite ubumenyi buke ntacyo byaba bitwaye. Ariko igiteye ikibazo iyo umuntu asomye raporo ni ukubona ko hari ubushake bwo kubogama. Tukavuga tuti kubogama kuri la komisiyo kuri deja mu buryo yagiyeho. Niba komisiyo igiyeho ishaka kugarura umubano na leta iriho, ni ukuvuga ko hari icyo bita mu Gifaransa biais, hari biais deja au niveau ya methodologique. Ni ukuvuga ko niba ugomba gukora ku buryo ushobora gushimisha abo bamwe mu barebana n'ibibazo byo mu Rwanda, hari ikibazo deja. Icyo ni icya mbere. Ariko ubwo umuntu akavuga ati peut-être iyo ngiyo ni solution idafite ikintu kishyigikiye. Umuntu akajya kure, ndacyari kuri za elema zo ku ruhande. Mbere y'uko raporo isohoka gatoya, muzi yuko ikimara kujyaho abanyarwanda nabo bashyizeho iyi komisiyo. Duclair yasohoye raporo, akimara kuyisohora bamubaza ikibazo cyo kuvuga bati bashaka kumenya niba raporo y'u Rwanda idashobora kuzavuguruza ibyo bagezeho. Arasubiza ku giti cye ngo kubera ko ukuri ari kumwe, la vérité clinique, niko yavuze. Ni ukuvuga ko na raporo y'u Rwanda mbere y'uko isohoka izaza ivuga nk'ibyo raporo yabo. Ibyo ngibyo ni ikibazo. Soit bayanditse bari defenseri, cyangwa se ibyo barimo ntabwo byumvikana. Icyo ni indice zo hanze mo kugenda. Ikindi cya indice extérieur, mbere y'uko twinjira muri raporo, kubona raporo isohoka, yamara gusohoka n'abanyarwanda bagasohora iyabo, ihindura raporo yiswe ya mucyo bari barakoze ku Bafaransa, bavuga ko Abafaransa batafashije abajenosideri, ahubwo ubwabo nabo bakoze jenoside. Noneho yo igasohoka yahindutse tutaruma, nta n'ikigaragaza igituma ihinduka. Ibyo nabyo biteye ikibazo. uranavuga umbabarire gato muce mu ijambo, uranavuga iriya raporo y'u Rwanda yakozwe noneho ariko
abayikoze akaba ari uriya mugabo wari ubahagarariye umugabo w'abanyamerika nawe wayizanye rwose hariya ikayishyikiriza nyine Paul Kagame niyo ngiyo ukomozaho yaziye rwose igihe kimwe n'iriya ya Duclair niyo navugaga ikindi nanone umuntu ukurikirana iba muri iwacu uzi neza ko cyangwa abantu benshi bazi ko nubwo mu Rwanda dusangiye amateka ntabwo twiyumva kimwe niba raporo isohotse Kigali igahita ivuga ko igahita ishima igahita ivuga ko ibirimo babyemera umuntu ukurikirana iby'iwacu ahita deja agira amakenga ibyo ngibyo ni sinye exterieur noneho iyo ugiye muri raporo rero icyo umuntu asangamo ni ikihe usanga muri raporo ikindi kintu gituma tuvuga ko ibogamye ni uko basa n'abagabanya les acteurs ni ukuvuga abantu bose barebwa n'ikibazo cy'u Rwanda kuva muri 1990 kugera muri 1994 usanga babagabanyamo ibice bibiri igice cya mbere ni icy'abantu beza icya kabiri ni icy'abantu babi abantu babi ni ukuvuga baba abanyarwanda cyangwa abafasha muri icyo gice muri buri gice nabo bakajya muri abo abeza rero ni abantu abeza n'inkotanyi zerekanwa nk'abantu bari bafite umugambi wo kubohora igihugu bari bafite umugambi bahagaritse jenoside abantu batigeze bagira ubwicanyi bakora abo icyo ni igipande kigaragara ko gisa n'ari igipande cyerekanwa ko ari igipande kibi igipande kibi ni icy'abasigaye bose iyo biye rero uko kubogama gutuma n'abantu bakoze ubushakashatsi n'ubusesenguzi ku kibazo cy'u Rwanda bakabukora mu gihe hari intambara iyo raporo igeze ku bavuga nabi ibikorwa by'inkotanyi usanga babifashe nk'aho ari batabiha agaciro gahagije ariko bagera noneho ku bivuga nabi ari bivuga nabi leta ya kera ntabwo ndimo kwivugira ugasanga noneho byo nta kuverifiya nta gushidikanya babihaye kure donc ari icyo kibazo donc cy'uko iyo usomye raporo cyane cyane igice cya gatatu nicyo kirimo atikoma analyse igenda ikorwa n'abashakashatsi bakoze kuri raporo niho usanga nyine bagenda babogama gutya uko kubogama rero gutera iki kundi usibe kudigeza desactera andota donc gucamo abantu barebwa na cya kibazo n'ibice bibiri ikiri ni ukubona hari nka dokima hari nk'inyandiko zakozwe ku Rwanda zizwi kubera ko zakozwe zishyigikiwe n'abafaransa bazishyigikiye tuvuga cyane muri za nyandiko twasohoye tuvuga nka raporo yakozwe muri 1993 mu kwezi kwa gatandatu tukerekana ko iyo raporo yagiye yerekana ko abantu bagiye byitwa n'inkotanyi cyangwa se ibyo bita acte de terrorisme inkotanyi zakoze iyo raporo yakozwe na gendarmerie y'u Rwanda ifashijwe na detachement y'abafaransa bita DAMI donc de militaire ntabwo igaragaramo iyo raporo igenda yerekana ko ibikorwa byose byakozwe by'urugomo by'ubwicanyi bya terrorisme ari byo byatumye mu Rwanda hagenda haba tension hagenda haba umwuka mubi watumye bigera ku bwicanyi bwajeho bwabaye nyuma bwageze aho bubamo jenoside icyo ni icya mbere umuntu abona izo misiyo kutavuga ibyabaye icya kabiri umuntu abona nanone iyo bavuga nk'ibitero by'inkotanyi buri gihe babyerekana ibitero ndavuga rezo take zagiye ziba mu gihe hari negociation d'Arusha babyerekana nk'aho ari ibitero byagiye biba ari uko leta y'u Rwanda yakoze amakosa ariyo yatangije imirwano mbere cyangwa se yisha abantu akaba ari nk'ibitero byo kujya guhana leta y'u Rwanda uko babivuga noneho ugasanga n'ibitero byindi n'ubwicanyi bakozwe n'inkotanyi babwerekana mu buryo
bavuga ko ari ubwo guhana abicanyi cyangwa se ari ubwo guhana abantu bakoze masakre bakavugamo nk'abayobora sederi n'abayobora emereni. Umuntu akavuga yakumva ibyo akibaza nimba n'iyo baba barakoze amakosa se ahanwa no kujya kwica umuntu. Kuba uri responsable emereni cyangwa sederi ntabwo bituma neseroma ugomba kwica, ntabwo bituma neseroma ntabwo bituma ugomba kwica iyo waba ufite ibyaha wajya muri kwica. Ikindi nanone tuvuga ni uko muri raporo bagaruka inshuro nyinshi ku mubare, niho umuntu agera akibaza ati bagombye kuba kamere baragerageje gushungura ibyo bavuga. Nk'iyo bavuga bati inshuro nyinshi bagarukaho bati mu Rwanda muri 90 u Rwanda rwarutuwe n'abatutsi n'ubwoko, abaturage b'ubwoko bw'abatutsi 700,000. Ibyo bavuga bavuga inshuro nyinshi nk'inshuro enye, bakongera bakaba bazi yuko babivuga deja guhera muri introduction ya raporo, bakavuga ati mu Rwanda hishwe miliyoni y'abatutsi. Sabegire kwa contradiction iri hehe? Contradiction iri ni uko niba ntabwo ariko ni ukwerekana contradiction kubera ko twebwe buri wese azi ko iyo umuntu apfuye baba babiri baba batatu abatakaza umuntu ni igihombo gikomeye kugira igihugu kiba ku gihugu cyangwa kiba ku muntu. Turavuga imibare kugira ngo twerekane gusa ko batazafite contradiction. Bamaze kuvuga ibyo ngibyo rero bakavuga ati hari abatutsi 700,000 none hapfuye miliyoni. Donc niba harapfuye miliyoni ni ukuvuga yuko kandi hari abatutsi 700,000, umuntu yavuga yuko hari nibura 300,000 by'abaturage bapfuye by'ubundi bwoko. Icyo ni cyambere. Icya kabiri iyo aricyo tuvuga, iyo urebye imibare yatanzwe n'ikigega gishinzwe abacitse ku icumu kivuga yuko harokotse abatutsi 300,000. Iyo harokotse 300,000 kandi abatutsi bari 700,000, ni ukuvuga ko wavuga bishwe ari 400,000. Niba ari 400,000 imibare yose itangwa ikabigera kuri miliyoni, ni ukuvuga ko hari imibare isaguka umuntu atazi icyo ari cyo. Ibyo ngibyo nk'abantu b'abahanga nka bariya bagombye kuvuga bati hari ikintu kitagenda, iki kintu reka turebe uburyo twareba icyo gihishe inyuma yayo. Icya nyuma, urugero rwa nyuma nshaka gutanga, iyo bageze kuri kuyanurwa ry'indege muri raporo bigaragara ko bayerekana ko guhanurwa kw'indege yaguyemo abakuru b'ibihugu babiri, uw'u Burundi n'uw'u Rwanda, berekana yuko bavuga yuko ari declencher ya jenoside. Ibyo barabyemera ko ari imbarutso ya jenoside, barabyandika nk'aho abandi babivuga. Ariko niba ukurikiranye Duclair avuga yuko niyo iyo atante itaba, ibyo ari byo byose jenoside yagombaga kuba. Ntabwo duhakana, ntabwo dushobora kwihakana cyangwa kubyemeza, ariko kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo nta kimenyetso na kimwe ufite, kubera yuko nosoroma ari Loni yemeza ko ariko ifata ko ari imbarutso, ari na tribunal yarushifata nk'aho ari imbarutso. Ibindi byose byaba une spéculation, en fait une spéculation avec la spéculation umuntu ashobora kuvuga ibyo ashaka byose. Icya nyuma nashaka kuvuga ni uko iyo bavuga ibyabaye mu Rwanda basa n'abavuga yuko baberekana ko hari FPR hakaba na leta na guverinoma y'u Rwanda na guverinoma ya Habyarimana, ukibaza abo muri opposition batari muri ibyo bice bari hejuru. Basa n'abavuga ariko nyuma ubona batigera babavuga. Baramutse babavuze byatuma bashobora kujya kure bakavuga ati hari opposition itarwana, idashyigikiye inkotanyi, idashyigikiye idashyigikiye MRND, bakanamenya ko muri opposition bagiye bicamo abantu nka ba Gatisi,
haba Gatabazi nabyo kandi ko mu byongera umwuka mubi mu Rwanda bimwe mu byagiye bituma haba byatumye abantu bashobora kwicana. Ikindi cya nyuma inkiko yavuze nagarukagaho ni ukubona ko raporo ikora nk'aho u Rwanda ruriho rutabayeho mbere cyangwa nta cyabaye nyuma, bakavuga ibintu n'ibyo umuntu azi ko byagenze uko ukundi, ni ukuvuga ngiye gutanga ingero ebyiri nk'uko byagenze ukundi nyuma ya 1994 bagakora nk'aho nta cyabaye, bagakomeza kwerekana ibintu nk'aho imyaka ine ibaho nta cyabaye imbere nta n'icyabaye nyuma. Ngiye gutanga urugero rwerekana ko bagenda bihuta. Iyo ufashe umuntu ukuntu bavuga les acteurs politiques bo mu Rwanda, ugafata umuntu nka Karamira Frodoir, ntabwo wamuvuga muri raporo, ariko tuzi yuko Karamira Frodoir yafunzwe mu byitso muri Octobre mu kwa 10 muri 1990. Yarangije gute como acteur? Yarangije arasiye Nyamirambo na leta. Imurasimuzi iki ko yagiye yari muri MDR Power. Ikindi cya kabiri ubwo ndashaka kugaruka ku buryo iyo raporo iyo itarebye ibyabaye imbere n'ibyabaye nyuma iteye ikibazo. Iyo urebye umuntu nka Sekarije bamuvuga ko muri 1991 yari mu bantu mu bantu mbese bantu bayitaga batumaga ubutegetsi bwa Habyarimana budafunkisiona kandi akaba ari mu bahutu babi mu bantu bari. Ariko iyo umuntu akurikiye Sekarije asanga yaravuye mu Nkotanyi kandi ko atari umuntu necessairement uri nk'uko bamuvuga muri raporo. Ikindi cya nyuma nashaka kuvugaho, iyo bavuga abantu bakabafisha dans un temps, bagakomeza kwerekana Inkotanyi nk'abantu batagize ikibi bakora, bagakomeza kwerekana abandi nk'aho ari abantu bavutse b'inyamaswa bagakomeza kuba inyamaswa. Iyo ufashe umuntu nk'abari abantu bagiye bakorana n'Inkotanyi nyuma bakazivamo, ndavuga urabona nka Rudasingwa muri raporo bamuvuga n'inshuro nyinshi ko yari mu barideri b'Inkotanyi bazaga mu Bufaransa bajya mu Washington. Ubu umubajije ngo akubwire uko Inkotanyi zimeze, ese yazikubwira nk'uko yazivugaga mu gihe barwanaga na leta ya Habyarimana, yazikubwira ukundi. Iyo rero baba ari abantu bafite umugambi koko wo gufasha abanyarwanda kumenya ukuri ku byabaye, bari kuvuga nk'uko nabo ubwabo babyemera ko inyandiko bafite, ko amakuru bafite adahagije, ko duhereye kuri ibyo kuba amakuru bafite adahagije, kuko no mu Bufaransa ntabwo archive zose bazigezeho, nizo mu Parlement ntibazibonye, bakaba humble, bakavuga batoke kuko tudafite amakuru adahagije ari ayo mu Bufaransa, inyandiko zose tutazifite. Hari ibintu biri muri byabaye muri iriya ntambara tukaba dufite amakuru tudafite amakuru yacu. Icyiza ni uko twavuga tuti ni uko bari kuvuga ko ibyo bashyize ahagaragara wenda ari intambwe, ariko ko bidahagije kugira ngo umuntu afate imyanzuro, atange imyanzuro reconclusion nk'izo bagiye bavuga. Icyo ni kimwe muri elema nagira ngo mvuge zerekana ko raporo ari raporo ibogamye. Tukaba nubwo turimo kubivuga gutya, tuzafata igihe, twaratangiye twahisemo turayirangiza, tuzafata igihe cyo kwandika buryo burambuye ibyo tuvuga byose, twerekana ari byiza umuntu ashobora gusangamo, umuntu ashobora kubisanga muri raporo, cyane cyane ibyo turenga, kugira ngo hatazavaho hafatwa raporo imeze nka kuriya nka reference yo kumva mu Rwanda. Urakoze cyane rwose, urakoze Dr Maurice Niwese. Mbere y'uko nza kuri Dr Nkiko Nsengimana, muri twe habaye hari ufite ongre, akadirishya ka interineti gafunguye karimo ikindi kitari iki cyumba turi gukoreramo, yasa n'ugafunga kuko hari akantu k'urusaku numva, sinzi niba ariho byaba biva, ariko icyo akoramo amajwi arumvikana, gusa byaba byiza kurushaho bigenze gutyo.
ugize neza rero Dr Maurice niwe se utweretse ukuntu iriya raporo kuri mwebwe uko muri umunani mwakoze ririya sesengura mwasanze isa ntabwo ari ukuvuga ngo isa ahubwo mu by'ukuri yarashyize mu nyandiko y'iyo raporo bya bindi byo gusa n'utwarira iyo rigoramiye kuri mwebwe mubona ibyagaragajwe ibyayivuzwemo ari ibyo gushimisha ari nko ku isiri n'abigenewe. Icyo ngicyo ugitangiye n'ingero nyinshi. Mbere y'uko mbaza ikibazo nari nteganyije kuri Dr Nkiko Nsengimana, rwose ubwawe fata ijambo noneho kuko nari mbonye hari icyo ushaka kuvuga ku kibazo cyari cyabajijwe Dr Maurice Niwese. Dr Nkiko Nsengimana. Urakoze, nagira ngo mwunganire kugira ngo rwose ubone ukuntu iriya raporo ifite ibibazo byinshi bikomeye byerekana ko bariya abantu bakoze buriya bushakashatsi bazi bike, nanavuga ko n'ibyo bazi ibintu bibogamye byerekeye ku Rwanda. Nagira ngo mvuge utuntu dukeya gusa bikwereka yuko ubumenyi bwabo ari rwose ubona bugerwa ku mashyi. Hari ahantu bavuga ngo cyagihe muri 91 mu kwezi kwa mbere igihe FPR yafunguraga prison ya Ruhengeri, bavuga yuko ngo yafunguye kwari ugufungura prison kugira ngo y'abatutsi bafungura abatutsi bari muri iyo gereza ya Ruhengeri, kandi uzi ko bari bagamije kuvanamo barizi nde ba Muvunanyambo na ba Biseruka n'abandi. Bavuga gutyo rero rwose ku ipaje y'127 wabibona bavuga gutyo. Iki kintu kikwereka yuko niyo batangiye kuvuga rero ngo kuri mwebwe muzi yuko harimo amoko yose yarafungiyemo ariko abafunguwe warazwi ni nabo bahise bajya mu Nkotanyi bajya kurwana babiseruka barizi nde n'abandi. Ngira ngo uko byagenze barafunguye babwira abashaka kubakurikira n'abashaka kwigira ahandi kwigira. Ariko ntabwo ntibari bagamije kujya gufungura abatutsi bariyo, nta n'uwagaragaye yuko yari umututsi bafunguye icyo gihe. Abenshi bari n'abasirikare. Burya ngo hari abarimo. Nta kibazo, ariko rero ntaho bihuriye. Ikindi mvuga, hari ahantu avuga ngo nko ku ipaje y'100 nyine ukuntu Perezida Mwinyi yafashije kugira ngo habe wa mugani cessez-le-feu, imirwano ihagarare n'ibindi. Bavuga yuko Mwinyi yari perezida w'u Burundi. Ku muntu nkatwe uzi ko Tanzania ayo yari imbere muri buriya gushyikirana kwa leta y'u Rwanda na FPR, ukabona umuntu nk'uwo bamunyereyeho gutyo bakavuga ibintu bitari byo, bikwereka ubumenyi buke bafitiye ako karere. Akandi navuga kuri mwebwe ntabwo ari akantu kabacitse kwa kundi umuntu ashobora gukora, ntabwo ari ikintu cyagucika, kinagucitse biteye ubwoba, binagucitse biteye ubwoba. Kimwe no hari n'ahandi bavuga nka James Gasana waza ari ku ipaje ya 296 bavuga ngo James Gasana ngo mu kwezi kwa 10 muri 1993 ngo yari kumwe na Perezida Habyarimana ngo bagipare. James Gasana yahunze mu kwezi kwa 7 1993, icyo gihe yari hano mu Busuwisi ariho yahungiye. Urumva rero hari ibintu rwose ubona ukavuga uti ibintu bavugiye gute. Cyangwa hari n'ahandi bavuga kuri page ya 695 ngo batayo Ruhengeri, ngo batayo Ruhengeri ngo yari igizwe n'abantu bakomoka mu Ruhengeri. Ubwo murumva porogaramu iri inyuma y'ibyo. Kandi uzi yuko yabavugaga batayo Huye ntaho byari bihuriye n'Abanyabutare n'ibindi. Ariko ukumva bavuye kuri ibyo
bati ati murumva iyo Ruhengeri iyo ngiyo yari akarima ka Habyarimana n'ibindi n'ibindi. Urumva rero umuntu uzi amateka y'u Rwanda agasoma ibintu nk'ibyo, wumva yuko ubumenyi ni buke kandi biragaragara yuko nanone babogamye cyane. Nicyo nagira ngo nongeraho. Urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana kwerekana ko mu byagiye bivugwa mbese hatashyizwe ku mugaragaro kwa kuri gushingiye ku byabaye, bishingiye ku kuri. Nicyo kintu ushatse rwose kwerekana, naho werekanye ibyo bintu nge nari mbabaje niba atari ukwibeshya. Ni nkaho uvuga uti ntibishoboka ko raporo nk'iriya ikozwe n'abantu b'impuguke, hari n'abagomba gusoma, kuko ntabwo ipfa gusohoka gutya, hari n'abagomba gusoma kugira ngo barebe icyo mu gifaransa bita les erreurs de frappe, ka kantu ko kwibeshya atari uko ikintu gifata gutyo, ahubwo ukaba wibeshye. Niba uvuze uti, niba wibeshye ukandika ngo Ubugande buri mu majyepfo y'u Rwanda, ukandika ngo Ubugande buri mu majyaruguru y'u Rwanda, hakaba hari umuntu uri buhite abona ko wibeshye, atari uko ubifata gutya, ari uko wibeshye. Wowe ukavuga uti rero ntabwo byumvikana ko bafata nka Aliyasani Mwenyi ngo bamufate nka perezida w'u Burundi, kandi abantu bose bazi yuko ari perezida wa Tanzania. None ndagira ngo rero nkubaze, ugifite ijambo Dr. Nkiko Nsengimana, ku bijyanye n'uko iyi raporo ivuga ngo hari uruhare rukomeye rw'igihugu cy'Ubufaransa mu marorerwa yagwiririye u Rwanda. Niwo mwanzuro ikora. Icyo kintu mwebwe mwagifashe mute? Mucyumva mute? Mubona gisobanutse, kijyanye n'ibyabaye? Nakubeshya, ibyo rwose tubyandika si ukubera ko Ubufaransa budafite uruhare mu byabaye mu Rwanda, ariko twebwe twagiye dukurikiza ibyo bavuze kugira ngo urebe wa mugani ibi bintu uko babivuze ni hehe mu nyandiko bigaragara ko urwo ruhare ruhari. Urahashaka rero ukahabura. Urabizi nkatwe twese tuzi yuko Ubufaransa bufite uruhare mu byabaye mu Rwanda rwose, kimwe na pardon, umbabare gato. Iyo tuvuga uruhare, ijambo uruhare buriya ruhatse byinshi. Hari igihe abantu bavuga uruhare bashaka kuvuga uruhare rubi. Ese kuko Ubufaransa muri iriya raporo berekana urwo ruhare rubi niba ruhari, cyangwa hari n'uruhare rwiza berekana? Icyo kintu cy'uruhare nabyo, uretse ko ikibazo narimbajije ari uko bo mu mwanzuro wabo bavuga uruhare rubi rukomeye igihugu cy'Ubufaransa rwagize, hanyuma ariko bakaza no muri iyi minsi biranavugwa, biranashimangirwa yuko ibyo bintu bakoze bivugwa ko ari bibi bidakwiye kuba bitakurikiranwa mu bucamanza. Ndagira ngo ibyo bintu byose mvuze bigera kuri bitatu ubidubwire mwebwe mwasesenguye iriya raporo, mubyumva bite? Uruhare rwiza, uruhare rubi bigaragazwa muri iyo raporo nk'ibyo bikorwa, hejuru y'uko urwo ruhare bavuga rudashobora kuba rwakurikiranwa mu bucamanza. Ibyo bintu byose bitubwire mwebwe uko mwabisesenguye. Urabona, tuvuge uruhare rubi, tuvuge uruhare rubi, urwakabaye ko bavuga bati iki gihe niki leta y'Ubufaransa Mitterrand yatanze inama yiha leta y'u Rwanda ngo ikore iki kintu kibi ku Batutsi, ngo ikore iki kintu kibi kuri opposition, ngo ikore iki kintu kibi kuri FPR n'ibindi n'ibindi. Ababwira ati yagenje gutyo. Icyo cyakwerekana uruhare rubi. Nta hantu ubibona. Nta hantu ubona. Tuvugiye guhera ku itariki ya 6 ya 7 jenoside itangiye, Ubufaransa bari baragiye, uzi ko bagiye mu kwezi kwa 11 muri 1993 b'abasirikare. Uruhare rubi se wavuga ko ari uruhe muri jenoside? Kuko ntabwo baje ngo bafate
izo nterahamwe n'ubutegetsi bwariho icyo gihe ngo babufashe bati nimwice nimugire gutya nimugire gutya. Aho hantu nta hantu ushobora kubibona, nta hantu babivuga uvuge uti uru ni uruhare rubi. Nta hantu ushobora kuvuga uti bagiye mu muryango w'abibumbye bati mureke abantu bapfe, abatutsi bapfe bashire n'abantu barwanya ubutegetsi bwa Habyarimana bapfe bashire. Ahubwo ubona mu ruhare bagize ko bashakaga yuko rugikubita jenoside igitangira haba ugutabara, ariko kubera yuko hari ibihugu by'ibihangange tuvuge nka Etats-Unis cyane cyane butabishakaga. Uzi ko na FPR nayo yababwiraga yuko nibahagera barasa, yewe yababwiye na za casque bleu babo barababwiye bati abaganiye barababwiye bati bari harya za Rutongo na haki hose y'abatayo yabo ngo nibave mu nzira n'ibindi mu matariki ya mbere. Nta hantu ubona Ubufaransa buvuga ngo nimureke abantu bashire bagire gutya. Ni ikibazo rero wibaza uti ibi bintu babivana hehe? Mbese ni nkaho bashyize mu mutwe bati niyo nabisoma ubona yuko bavuga bati Habyarimana yateguye jenoside, noneho indege ihanurwa n'abantu ba Habyarimana, noneho Abafaransa bafasha abo bantu bakoze jenoside. Intuza yabo ukubare nkuru kwabo iyo ubisomye, ariko nta na hamwe bakubwira bati ngiki icyemezo cyatanzwe, ngiki iki niki cyabaye ngo ubibone. Urumva tuvuga yuko twese nk'abantu b'abashakashatsi cyangwa natwe tuzi amategeko y'isi, tuvuga ko ibihugu bifite imbaraga nk'Ubufaransa, nk'Ubwongereza, nka Etats-Unis, Ubudage n'ibindi bihugu byinshi, Ababiligi n'abandi bose, igihe bari kubona yuko habaye jenoside bagombaga gutabara, ni itegeko. Ntibabikoze. Urwo ruhare rubi Ubufaransa burarufite, urumva. Ariko noneho ahubwo niho bagomba kuvuga bati kuki mutatabaye kandi byemewe, ariko aho ntibanabivuga. Ikindi baravuga bati Ubufaransa bwagombaga kuba bwaravuye mu Rwanda. Dr. Nkiko Nsengimana, uko tubibona ni uko jenoside itangiye Abafaransa muri Loni bahise basaba yuko hagira ingabo zihaguruka zivuye muri ibi bihugu, cyane cyane ibingibi bifite amikoro, bigahita bijya gutabara. Byafashe igihe kugira ngo icyo cyifuzo cy'Ubufaransa cyemerwe, ndetse muri ibyo bihugu by'ibihangange Ubufaransa nibwo bwonyine bwagiye muri ibyo bikorwa byo gutabara, bagenda muri ya operation turquoise bimaze kwemerwa na ONU, nubwo yabakerereje bo babishakaga na mbere hose, ku buryo sinzi niba mwebwe mubona ko bakwiye gushinjwa ko batereranye Abanyarwanda kandi barasabye yuko bahita batabarwa. Ikindi ngira ngo ugira icyo uvuga kuri icyo ni uko kuva mu intambara yatangijwe na FPR itangijwe nyine hagati ya 1990 na 1994, bivugwa ko nzi ko wakurikiye n'ibijyanye n'amasezerano n'imishyikirano hagati ya FPR Inkotanyi n'ubutegetsi bwariho mu Rwanda. Ubufaransa abantu bemeza ko, sinzi niba mwatubwira niba bibeshya nkamwe mwasesenguye iby'iriya raporo kuko nabyo bikomozaho, musanga bashyira mu kuri bakavuga yuko Ubufaransa bwagize uruhare runini kugira ngo ubutegetsi bwariho mu Rwanda bwemere kumvikana na FPR babashe kuzagera kuri ya masezerano yo mu kwa munani mu 1993. Ubufaransa bwagize uruhare bwo kumvisha buriya butegetsi bari bafitanye umubano kwemera ibintu byinshi, ndetse abantu bavuga yuko rwose byabaga ari ibintu binyuze FPR. Icyo ngicyo si ikintu abantu baba bibeshya bavuze yuko ari uruhare rwiza Ubufaransa bwari bwagize kugira ngo
intambara ihagarara, abanyarwanda babane, harimo n'abo bagomba kuva hanze. twumvikane icyo twakoze twebwe ni ugusesengura ibyo bo bavuga, ni ugusesengura ibyo bo bavuga. Twebwe ku bwacu, ku byo tuzi uruhare rwiza rwabaye rw'Abafaransa, tuzi naho nk'uko nakubwiraga icyo wakwita uruhare rubi rw'ibihugu mpuzamahanga, urumva. Ariko bo aho hantu ntibahagera. Iyo babivuga ubona yuko bahanyura banyerera bagenda aho, nyamara iyo usomye iyi raporo yabo ubona ko buri gihe ahubwo no guha u Rwanda intwaro bazibahaga intwaro donyi iteka ukabona Mitterrand aravuga ati, cyangwa bakorana nabo, baba kuri leta ya mbere ya Baradure cyangwa na Baradure, buri gihe yaravugaga ati ibi bintu byose turabafasha kugira ngo mushake imishyikirano, mukore imishyikirano, mugere mwumvikane na FPR. Buri gihe ubibonamo ko rwose ni Mitterrand ubona ariyo kondisiyo buri gihe, ukabona ko Habyarimana yashakaga intwaro buri gihe, buri kanya nyine, kuko bamuhaga donyi, ariko hari igihe wabonaga baragendaga akenshi bagiye bazibaha donyi kugira ngo mbese batore igitutu Habyarimana yemere imishyikirano, binashobotse yumvikane na opozisiyo. Ariko nyine Habyarimana akanangira, ariko biragaragara birimo icyo kintu. Rero ukibaza impamvu ibyo bintu uko Mitterrand yagiye abikora nk'uko biri mu gitabo, ntibasubira inyuma bagiye gusesengura, noneho bati dore noneho uko tubibonye usesenguye gutyo, dore noneho uko twasoza nuko. Ntabyo ubona, ni kuvuga ngo hari kuba barahumirije, baragize gute, nyine ukibaza. Hari naho bavuga nyine ngo bari impumyi, n'icyo ukibaza Ubufaransa bwari gusohoka ryari mu Rwanda? Ese bwagombaga kuba bwarasohotse mu Rwanda nk'Ababiligi guhera muri 1990? Nicyo bashakaga? Ntacyo babivugaho. Opozisiyo igiye hose ifashe leta, nayo ifatanyije na leta na Habyarimana kujya muri ubwo butegetsi, nicyo gihe bagombaga kugenda, nta gihe bavugaho. Ntibakubwira igihe cyari cyiza kuri bo, cyari ngombwa kuri bo kubera amakosa nayo yarabaye, ngo leta y'u Rwanda bayivemo, barekeraho gushyigikira Habyarimana. Ibyo bintu ntabyo ubona ku buryo uyibaza uti ese ko bavuga noneho ubwo bari gusohoka ryari? Urabona hari ibintu byinshi ubona udashobora wibaza, kuki banditse ibi ngibi. Dukeka ko wabonye abantu bari bashinze muri iriya raporo kuyandika, hari abantu ubanza nk'icya gatatu cyabo cyangwa icya kane bavuyemo mu nzira. Umuntu rero yakeka yuko babonaga yuko ibintu basesenguye no kubivanamo umwanzuro, wakeka yuko abo bantu batumvikanye. Noneho abemeye rero ko bagomba kujya muri iyo misa uko yatangiye bakayikomeza, abandi bakaba baravuyemo. Muri make rwose atari ibitureba kuri twebwe by'uruhare by'Ubufaransa, kuko umuntu ku giti, ku bintu twakurikiye twabivuga ari byiza ari bibi, ariko kuri bo uko babivuga ni uruhare rubi gusa, ahubwo bakavuga na Mitterrand ko ari nawe mubi n'ibiki byose. Ariko wanareba ukuntu yakoranye na Baradure, ugasanga ahubwo ni nabwo bwa mbere ubona n'inzego ahubwo zakuze. Ubundi perezida wa Repubulika kuko aba ari ategeka byose mu byerekeye ingabo,
aravuga ati hakorwa iki hagakorwa iki, ariko kubera yuko bari bafatanyije leta, umwe ayobora leta undi ayobora ingabo, hari amanama yabaga buri gihe nta na rimwe hagaragara ngo ahangaha ntibumvikanye. Urashingira kuri kiriya cy'uko mu gihugu nk'Ubufaransa noneho byari muri bya bihe aho abo muri gauche bari bafite perezidansi ya repubulika, abo muri droite ari bo bafite minisiteri y'intebe, bari bo bayoboye guverinoma, ukumva ko kuba ibyo bice byombi ubusanzwe bitavuga rumwe byari byicaranye muri biriya bihe, binagoye kugira ngo umuntu abe yarenza amaso ku kuri kw'ibyabaye nk'uko muri kugenda mubigaragaza. Urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana kutubwira icyo utekereza wowe na bagenzi bawe ku bijyanye n'icyo iriya raporo ivuga ku ruhare rwiza cyangwa rubi rw'igihugu cy'Ubufaransa muri iriya myaka. Aho ngaho ni naho ngira ngo ubwo turi kugana ku musozo, Dr. Maurice Niwese, nawe utubwire, ni raporo se ishobora kuba yarakozwe mu buryo muri kunenga kugira ngo ibihugu byombi birebe uko umubano uyu munsi ubona yuko noneho uri gushyuha ube wabasha koko kuzuzwa, kuko ubu tuvugana igihugu cy'Ubufaransa cyari kitarabona ugihagarariye nka ambasaderi mu Rwanda. Hariho ushinzwe imirimo imwe n'imwe ya hato na hato gusa, ariko ambasaderi kuri iryo zina yaratarahagera. Mubona, muranabisobanura mu nyandiko yanyu mwakoze, musa n'abanenga umuvuduko byo musa n'aberekana yuko ari uguhutiraho kwihutisha umubano w'ibihugu byombi hatabanjwe gushyirwa ku meza ukuri kose. Icyo ngicyo ni uko nguko mbona mugisobanura, ariko mwavugaho mu bihera mu gihe hashize igihe bagerageza, hashize imyaka irenga 5 nta ambasaderi igihugu cy'Ubufaransa gifite mu Rwanda, kandi ubona bari kugerageza iby'umubano. Mwebwe murabona n'icyo gihe cyose gishize hari ibyakabanje gukorwa mbere y'uko uwo mubano ko kuvuga ngo hari icyo wageraho? Urakoze kubera icyo kibazo, ariko niba ubinyemerera mbere y'uko ngarukaho, nashakaga kubanza kuvuga ku kibazo inkiko amaze gusubiza ku bijyanye n'uruhare rw'Abafaransa. Ntekereza ko byoroshye kurwumva uruhare uko rwerekanwa na raporo, nako conclusion uko rwerekanwa na raporo ndabigarukaho. Conclusion bagaruka ku ruhare rw'Abafaransa, bakerekana ko bakoze amakosa akomeye ari za institution, ari au niveau éthique, ari au niveau politique, etc. Tugaruke kuri position ya Mitterrand. Position ya Mitterrand na position y'Abafaransa yari uko bafasha Habyarimana muri 1990 maze guterwa ikibazo. Hari ibibazo byinshi umuntu agomba kwibaza, ese niba ufite cooperation militaire n'igihugu kikagira ibibazo ugomba kugihunga ntugifashe? N'indi débat umuntu agomba kwibaza. Barintervenye donc muri 1990 nk'uko bafashe ibindi bihugu avec condition ebyiri. Iya mbere, turabafasha militairement kugira ngo inkotanyi zidafata ubutegetsi. Twagaruka uko ingabo z'u Rwanda zari zimeze icyo gihe muri raporo umuntu agenda ayibona, urebye intwaro bari bafite n'ibiki umuntu arabibona. Icyo kintu cya mbere. Mais condition ni iyi, do condition. Iya mbere ni uko mufungura urubuga rw'amashyaka menshi, donc demokarasi z'igihugu. Iyo ni condition ya mbere. Condition ya kabiri ni uko mujya mu mishyikirano n'inkotanyi kugera mugeze ku mishyikirano mushyizeho guverinoma n'inkotanyi zirimo. N'izo condition zabaye. Bigasobanura iki rero? Bigasobanura yuko na za mfashanyo za ntwaro bagendaga batanga igice nk'uko yavuze, ni uko bangaga ko abasirikare ba Habyarimana, umuntu abirebye yasanga ari ibyo bagira intege zashobora gutuma batsinda burundu inkotanyi, bamara kubitsinda bakava mu by'imishyikirano. Umuntu arabibona gutya. Icya kabiri rero ubona position y'indi ya Mitterrand ariyo ntekereza azira, ariyo raporo abakoze abo muri komisiyo bamuziza, ni uko yavugaga ati
ni ugukora uko ariko kose ku buryo inkotanyi zidafata ubutegetsi totalement, kuko niziramuka zifashe ubutegetsi totalement abantu bazahunga u Rwanda, abaturage bazahunga u Rwanda. Icya kabiri, intambara izaba muri kaba karere kose, donc ifo kwegita ko bafata ubutegetsi bwose, bafata ubutegetsi babugabanye n'abandi. Icyo umuntu yakibaza, ese ibyo yavugaga ntabwo byabaye? N'abandi benshi babivuga, ariko abo bose kubera ko ya parti twavuze, kubera ko ikivuga nabi inkotanyi cyose ari ikintu kibi, ni ukuvuga ko abo bantu bose babonaga ko inkotanyi bazibuza gufata ubutegetsi vuba, abo ngabo bari muri ya kategori twavuze y'abantu babi, bari mu itsinda ribi. Nuko bitaraye ofete nawe biro tuva mu itsinda ry'abantu babi, kubera ko iyo ugiye usesengura amagambo na pozisiyo yagiye afata, ntabwo ubona ko ibyo bamuvugaho yagombye kubivugaho. Icyo ni cyane. Icya kabiri nashaka kuvuga, iriya raporo nabigiye abo dukorana, abo tubana muri komisiyo, umuntu amaze kuyisoma, kubera ko raporo rimwe na rimwe umuntu ushobora kuba arwara umutima wayisoma hano wagera umutima ugahagarara, kuko ibintu baba bavugamo uko babivuga ubona bitandukanye n'ukuri. Icyo navuze kiriya raporo, iyo bashyira hamwe dokima babonye batigeze bagira n'icyo bazivugaho, buri wese akazisomera, ariko ari contribution ikomeye. Ikibazo ya raporo ifite ntabwo ari uko dokima bazana zidafite akamaro. Ikibazo ya raporo ifite ni uburyo bashaka gusesengura, bashaka gusesengura n'ibisobanuro bibi. Umuntu akavuga ati bashyizeho izo dokima byari bihagije, naho ubundi ibindi byose usanga bijya kumera nka propaganda cyangwa n'ibintu ideologique. Reka ngaruke rero ku kibazo ndazi. Uratubaza uti uriya muvuduko ku kimu mu nenga cyangwa mu batera amakenga ko abafaransa bongera kubana n'abanyarwanda, wenda bifitiye akamaro abanyarwanda, umuntu yakifuza ko bizagirira akamaro abanyarwanda. Icyo ntabwo ari ikibazo dufite, ariko ikibazo dufite cya mbere ni byo twibaza turangiza iriya nyandiko ya mbere twasohoye. Turavuga tuti abafaransa, iriya raporo iranenga yuko leta ya Mitterrand, guverinoma ya Mitterrand yakomeje gufasha leta ya Habyarimana, ariko leta ya Habyarimana yakoraga ubwicanyi cyangwa itari demokaratike, etc. Twebwe tukibaza tuti, urebye imyaka 20 ishize, ese abasaba yuko abafaransa basubira kujya kuvugana na Kagame ni uko babona ko leta y'i Kigali yo nta bibazo ifite, nta bibazo by'ubwicanyi ifite? Iyo umuntu azi amaraporo asohoka kuri yo, iyo asomye ibitabo byagiye byandikwa ku byabaye, ese iriya leta yo ntabwo twebwe twifata nk'aho ari corresponsable, ni ukuvuga umwe mu bakoresponsable b'ibibazo byabaye mu Rwanda. Rero tukavuga tuti, iyo niba bashobora kunenga leta ya Mitterrand, ya guverinoma ya Mitterrand, yuko yafashije leta ya Habyarimana, ariko meme na jenoside yari itaraba, nta n'uwari uzi ko izaba. Amweke batubwira, umuntu yavuga yuko niba warareze nk'umwana akazica umuntu, bagombye gufunga abantu bose bamubyaye n'abamuriye amashuri, ufite ibintu bijya kumera nk'ibyo. Donc noneho tukavuga tuti rero ikibazo ni uko iriya leta nayo irimo abicanyi, kandi ikabikora ubwicanyi yemera ku giti, igenda yemera. Inshuro nyinshi muzi yuko abategetsi b'u Rwanda inshuro nyinshi bagiye bigamba ubwicanyi bakoze, ntabwo ari ibintu bahisha, rimwe na rimwe babihakana hamwe bakabyemera ahandi. Bikavuga ko rero nk'iyo ufashe abantu b'abanyabwenge bagakora raporo bavuga bati leta y'inkotanyi ni leta itica, nta muntu yishe, abo bibwira izo nkotanyi zizi ko ari abicanyi ziba zirimo kubiseka, zibaza aho ufite n'amashuri y'icyo wayizi. Icya kabiri, abanyarwanda buri wese wagenda ugera uruhande yakubwira ati natakaje umuntu yishwe n'inkotanyi, natakaje umuntu yishwe n'inkotanyi. Iyo yumva izo mpuguke z'abafaransa yibaza nuko bazi abanyarwanda kuva kera bavuga ko abazungu ubundi batagira ubwenge. Ntekereza ko
bavuga bati ibi by'abazungu ubeshya yabeshya abazungu cyangwa abahindi nk'uko bavuga naho ubu ntabwo byumvikana kredi wagira kugira ngo ushobore kuvuga ibintu byiza icyo ni icya mbere icya kabiri turavuga tuti abantu bariya bo muri bakoze raporo bagombye niba bashaka kumenya ukuri kuri iriya leta kwegera abantu nosoroma kuba bafata iby'abandi bayanditseho b'abafaransa cyangwa abandi bashakashatsi cyangwa abandi maraporo ariko nibura nibegere abantu bakoranye na ziriya nkotanyi barangiza bakazivamo aho ziticiye hanze nibyo tuvuga baba ba Karegeya baba ba Sendashonga hari abandi bakizi bagifite amakuru bashobora gutanga abo bantu bari aho ngaho barabareka ntibigeze babegera bo barimo kwihutira muri wa muvuduko iryo jambo bakoresheje wo kujya guhoberana n'iriya leta icyo ni ikindi tuvuga icya gatatu tuvuga turabwira tuti ofete iyo mekanizme icyo twita uburyo bwakoreshejwe banenga ko politike y'abafaransa n'u Rwanda yabaye de perezida no kuba perezida wavuganye n'indi umuntu yarebye irimo kubungubu bitaniye ntabwo ari Macron na Kagame barimo gukora check donc bitaniye heho ofete ese ntabwo barimo kugwa mu mutego niba ari umutego nk'uwo bashinja ko abandi bawuguyemo icyo ni ikibazo cya gatatu icya kane turavuga tuti bariya abantu bakoze raporo bagomba kumenya yuko iyo bafata imyanzuro ibogamye ifite impact ku banyarwanda bagombye kumva ko abantu bavuga atari ibiti cyangwa inyamaswa ari abantu sensible kandi ari abantu bari victime ya systeme barimo kuglorifiya icya kane icya gatanu icya kane tuvuga unavuga ati raporo isohotse izatuma twumva kimwe ibyabaye cyangwa peut-être ishobore no gupasifiya les mémoires umuntu aribaza ati ni ukumva kimwe ibyabaye nani n'abanyarwanda cyangwa se n'inkotanyi inkotanyi nazo zitari zose n'agatsiko k'inkotanyi n'agatsiko k'abategetsi twebwe tukavuga tuti ntabwo raporo nk'iriya ishobora gutuma abantu bagira amahoro cyangwa ngo bashire impungenge ahubwo icyo ikora ni iki ni ugukomeza kwerekana ko hari abantu babi ari nabo benshi mu Rwanda hakaba n'abandi beza abo beza bigatuma kubera ibyaha n'ubwicanyi bakoze wenda bumva bafite umutimanama wabo ubabwira ko ari beza kandi bazi neza ko ari beza ibyo bakora ntabwo ari ateze de mémoire comme il dit ahubwo ni isoulage la conscience de quelques criminels au fait aussi de mon premier d'ailleurs icyanyuma nashaka kurangirizaho nashaka kuvuga ko twumva ibyo ari byo byose tuzareba ibyo perezida Macron avuga ejo ariko niba agomba no kuba yasaba imbabazi cyangwa yagira yapresenta des excuses sinzi ukuntu umuntu yavuga kwisegura nko kwisegura cyangwa niba ari gusaba imbabazi cyangwa kwisegura twizere ko atazabikorera iriya leta wenda azavuga ko ari amahanga ari abafaransa bashobora kuba barakoze byinshi byari gutuma byabaye bitaba ariko kuba bagenda bakabibwira bamwe mu bagize uruhare mu byabaye muri jenoside yabaye ni ikibazo gikomeye ntekereza yuko nibabikora none hatazashira imyaka myinshi badasubiye kongera gusaba nanone ko bari baribeshye ko abantu bose babaye avegere izi raporo ubona nazo zizagenda zifatwa nka zazindi nyine de propagande n'abandi bagenda bavuga ko zitagifite kubera igihe aho kigeze tugiye kugana ku musozo ariko ndabanza ngaruke no kuri Dr Nkiko Nsengimana nawe Dr Maurice niwe ushobora kuza kongera kugira icyo uvuga mu musozo tugerageza kugira mugufi kuko igihe cyashize tukavuga rero
ku bintu bibiri mwabwira abadukurikiye. Hari icy'uko na raporo ubwayo musanga yaba raporo isabwa, ijambo ry'ikinyarwanda ryabisobanura neza, niryo mpise mbona, ariko ni nko komande, gusaba, kwifuza raporo, wowe ukayifuza mu gihe hagati ya 1994 na 4 wari mu gice gihanganye n'ikindi, kandi iyo raporo igomba kureba izo mpande zombi mu by'ukuri uko zaba zaritwaye. Yego n'igihugu cy'Ubufaransa kiri muri uko cyitwaye muri icyo kibazo cy'abanyarwanda, kuko iyi raporo yakozwe na komisiyo yashyizweho na Emmanuel Macron. Kuva ko Emmanuel Macron perezida w'Ubufaransa yasanze hajyaho iyo komisiyo kugira ngo ikore iyo raporo, ariko hanabaye n'icyifuzo cy'umukuru w'u Rwanda, bikaza no kugaragarizwa mu buryo yanabashyikirijwe bombi mu muhango wakozwe no ku mugaragaro. Yabanje gushyikirizwa Macron, hanyuma ishyikirizwa na Kagame, ariko mu bintu nyine byerekanye yuko bashyikirijwe icyo basabye. Ibyo ubwabyo mwebwe mu busesenguzi bwanyu uko muri umunani mwumvise byari ibintu ubwabyo koko byatanga icyizere ko byavamo raporo ivuga ukuri kuzuye? ubu niwo muraganisha umwanzuro aho. Noneho munatubwira muri make, buri wese arafata iminota nk'ibiri, buri wese abwire abadukurikiye nyuma y'isesengura mwakoze, muri intiti, muri abantu bajijutse, muri abantu murimo abashakashatsi, murumva inyandiko yanyu izagarukira gusa mu kuyitangariza abantu, ahanini sinzi inzego zinyuranye muzayerekezamo, ariko murumva mwanahura n'abategetsi b'igihugu nk'iki kugira ngo muganire nabo, munababwire ibyo bashobora kuba batazi cyangwa birengagiza, sinzi uko mubisobanura. Buri wese afata iminota ibiri, ibyo bintu bibiri abigira icyo abibwiraho abantu. Turaba dusoje, wenda twazashaka n'ikindi gihe. Reka duhere kuri Dr. Nkiko Nsengimana. Urakoze. Bwo kugira ngo igihe gikomeze kibe gitoya, icyo kibazo cya nyuma ndakirekera Maurice niwe se, kuko ari nawe coordinateur w'igurupe yacu, arituye no mu Bufaransa. Ubwo niwe ukivuga ugisoza, ahubwo ngubwo minota ibe iragiye. Navuga gute mbese, iyi raporo ni kwa kundi abantu barambagizanya, ni nk'irigitanguhe, mu magambo make niyo rwose. Ndumva nabangarukiye aho ngaho. Urabihinnye, ni nko kwiyumvikanira kw'abantu, ni nk'urwerurutso kuri wowe. Ni urwerurutso kuko bafite inyungu. Macron afite inyungu zo kugira ngo asubire mu Rwanda kubera Kongo. Uzi ubukungu bwa Kongo buriyo buteye ubwoba, bwerekeye nyine n'ubukungu bwa Kongo. Iyo ni inyungu ikomeye kuri we. Nuko ubona ashobora kuba abona yakoresha ukuboko k'umuntu nka Kagame mu nyungu zo mu karere, ni kuko kuko u Rwanda ruri heza, ubukungu bwinshi bwa Kongo buri hariya nyine mu burasirazuba bwa Kongo. Iyo ni inyungu afite ikomeye. Iya kabiri ni inyungu y'uko u Rwanda ni igihugu kiri hagati y'ibihugu bivuga Icyongereza n'ibihugu bivuga Igifaransa. Urumva rero bimufasha ku gihugu gikomeye nk'Ubufaransa kuba muri politiki bafite igihugu nkacyo kiri hagati ya byombi, bibaha ingufu yo kuba biri hagati. U Rwanda ruhuje ibyo bihugu byose. wanakurura ukageza nyine muri ya nyanja y'Ubuhindi, muri Oceania, niho ubona za Île Maurice iwabo
ibyo bihugu nabyo biriyo n'ibirwa byinshi by'abafaransa. Kuri wowe Dr Nkiko Nsengimana, mbere yuko njya kuri Dr Maurice Niwese, urabona ko abafaransa bakibwira ko mu gihe kirekire Kagame yaba agifite ijambo n'ubushobozi n'ububasha muri kariya karere nk'uko abanyamerika n'abongereza babimugiriye icyo cyizere igihe kirekire? Abafaransa uratekereza ko bamufata muri ubwo buryo mu gihe kirekire kiri imbere, cyangwa ni ukwiteganyiriza, cyangwa ni ugutegura kugira ngo n'uwo mubano ukibayeho? Kuko hari abantu batekereza ko biriya bihugu biri muri kariya karere bitakibasha kwiyumvisha yuko ibyabaye muri za 98, 97, cyangwa na mbere yaho 96 ingabo z'u Rwanda zijya muri Congo. Hari abatekereza yuko ibyo bintu bisa nkaho biri ku mpera. Abafaransa utekereza ko icyo baba batakibona? Barakibona, ariko inyungu bafite uriho ubu n'uzajyaho ejo bundi ntacyo bibabwiye. Kuba bari mu Rwanda n'ikintu cyangombwa kubera izo nyungu ebyiri maze kukubwira zerekeye ubukungu bwa Congo, bwerekeye kuba u Rwanda ari iteme rihuza ibihugu by'icyongereza n'iby'igifaransa. Icya gatatu, urabona ubu ngubu Afurika ibihugu bikomeye birimo kwirwanirira. Urabona hari Ubushinwa, hari Etats-Unis, hari Uburusiya, hari Turukiya. Urabona bakeneye uko byagenda kose barashaka kuba bahari kugira ngo nyine nabo ibintu Afurika itazigira ku bandi bo badahari. Hari na kiriya cy'uko bashobora kuba babona abanyarwanda, igihugu cy'u Rwanda, ubutegetsi bwa Kagame bufite ingabo nyinshi hirya no hino mu bihugu bya Afurika. Icyo nacyo bakaba bakimubonamo nk'umuntu ugifite ntabwo ngewe simbiha ntuza ndende, ahubwo iyo ni inyungu za Kagame. Ahubwo Kagame we nawe nk'uko nakubwiye nkubwira ngo ni nkirigita nguhe, nawe afite inyungu muri iki gihe. Afite ibibazo bigaragara yuko abamushyigikiye nk'abanyamerika nk'abongereza batangiye kubona yuko kuzakomezanya kuriya bishobora kubagirira ingaruka mbi kuri Afurika bayifitemo inyungu nabo n'ibindi. Kuba rero uko barimo kugenda bamuta, iyo ureba nk'igitabo cya Michael Rongo yanditse ejo bundi, kandi uriya mudamu ni umudamu uzwi ukomeye muri ibyo bihugu byombi, ubona yuko Kagame nawe afite izo nyungu yuko uko abari bamuhetse barimo kumubwira bati turaturemereye, undi kubera ibyo bindi ashaka akeneye muri iki gihe kuba afite ikindi gihugu kimuvuganira, ukongeraho ko n'akarere kamaze kumurambirwa akareba rero ati mfite igihugu kindi nka kiriya cyamfasha no kugarura yenda n'umutekano gake muri icyo gihugu. Nibyo nagira ngo mvuge, nta bindi ndabirekera mugenzi wanjye Niwese Maurice. Urakoze cyane rwose Dr Nkiko Nsengimana. Tugiye gusoreza kuri Dr Maurice Niwese, isesengura mwakoze kuri iriya raporo Declare muri itsinda ry'abantu 8 muri inararibonye, inzobere mu nzego zinyuranye. Mwumva bizagarukira mu nyandiko? Mu kanya wavuze uti twabaye dukoze inyandiko y'amapaje 5, ariko ubusesenguzi bwanyu bushobora kuzavamo n'igitabo. Ariko ibyo ngibyo by'inyandiko gusa ni aho ngaho bizagarukira muyisakaza, cyangwa murateganya yuko mwakwegera abafite ijambo muri iki gihugu? Ntabwo ntekereza yuko abafite ijambo ari abategetsi gusa, ari abari ku butegetsi gusa. Bashobora no kuba ari n'abandi bari batavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa n'izindi nzego. Ibyo ni ibintu mubona byagira icyo byumvikanisha kurushaho mu kuri mubona kutashyizwe ahagaragara cyangwa kwagoretswe? Urakoze kubera icyo kibazo. Ku bijyanye na komande, ntekereza ko inkiko yabishubije akoresheje urwenya,
ariko ruvuga byose ntabwo kibigarukaho ko umusiyantifike akora raporo akayishyira perezida wamusabye wamushyizeho ndabyumva ariko ko atega indege akajya kuyitanga i Kigali ibyo ubwabyo birahagije cyane ibyo ari byo ku bijyanye n'amaherezo y'akazi twatangiye gukora ntekereza ko ntitwabigarutseho tugitangira ariko twebwe muri gurupe turimo twemera yuko umuntu agomba gukina sa partisiyo ni ukuvuga buri wese agomba kugira uruhare rwe hari n'abasubiza n'abibaza bati kuki mu reaction yanyije amezi abiri nyuma y'uko raporo isohoka hari igihe ngiye kuberaho Jean Claude hari igihe cy'abanyamakuru hakaba igihe cy'abanyapolitike hakaba n'igihe cy'abascientifique igihe cy'abascientifique gishobora kuba kinini meme rimwe na rimwe abantu bagategereza bakibazaho icyo bakora kikabayobera donc intego yacu ya mbere ni uko twagerageza gushaka uburyo bwose uburyo dusesengura iriya raporo tukayisesengura tugaragaza ibirimo birimo bigoretse ibirimo byakosorwa tukanareba n'icyo yamarira abanyarwanda ibyo ngibyo tubivuga cyane iriya raporo ariko tukavuga tuti iriya raporo iramuka ivuyeho tugomba no kureba turi hamwe n'izindi dokima publication zagiye ziba tukaba twashobora kuzisesengurira hamwe tukagerageza kuzisangiza abandi banyarwanda aho niho tuvuga tuti dushobora gukora niho contribution yacu yabiri nk'abaintellectuel nk'abascientifique yuko twakora akazi abandi wenda bagakora uko kigiye donc ubwo rero aka kazi dukoze hamwe akaba ari intambwe ya mbere tugomba kuzakora izindi manifestation bijyanye nayo ni ukuvuga dushobora tuzorganiza gukora nka koroke kuri yo irasambura abantu tuzadetermina noneho tukazashobora no gukora de publication a partir y'iriya raporo ya document tugiye kure y'ibyo rero indi objective dufite ni uko twagerageza groupe ntabwo ari ferme tugomba guhuza abantu bose bafite ubushake bafite ubushobozi bwo gusoma no gusangiza ibyo basomye tukajya hamwe tugashobora kuba twakomeza gutekereza hamwe ibintu byateza abanyarwanda imbere akarere imbere n'isi imbere ubwo baravuga ko odora y'akazi twatangiye dushaka gushyiraho dutekereza gukora structure ishobora kuba ari nka laboratoire antuka irasambura abantu kuranarize ku kompletero ikanuzuza ari akazi mukora mwebwe abanyamakuru ari akazi gakorwa n'abanyapolitike ari akazi gakorwa n'abandi voilà iyo ni objectif yacu noneho rero kubera ko ari raporo ya komande dushaka kamere twaranatangiye ubu twatangiye ya Derite wabonye n'abandi bose banyapolitike ari abo mu Suisse ari abo mu Bubiligi ari aba hano n'izindi za force de société civile twagerageje kuyoherezayo kubera yuko tudashaka yuko inyandiko nk'iriya yatambuka igatambuka isa nkaho ari ukuri kuyirimo ariko atari byo ikindi kintu twagombye kwanga nk'abanyarwanda twagombye kwanga yuko abandi batuvugira amateka nkaho barimo kuvuga amateka y'iki turi abantu bwacu dushobora kuvuga amateka yacu tuvuga
ibyatubayeho kugerageza gutekereza ibishobora kuzatubaho cyangwa natwe tukubaka avenir y'abana bacu. Ntekereza yuko rero muri iyo processus aba-intellectuel n'aba-scientifique bagombye nabo kwegerana n'abandi bari ku rugamba rwa buri munsi, urugamba rw'amasasu, kugira ngo bafashe abandi mu byo bashoboye. Abategetsi rero niyo tuzabareba nk'abasiyantifike, tubarebe nk'abuzuza akazi kakozwe n'abandi, tunabarebe tubasaba yuko ibibazo by'u Rwanda bitavugwa n'abandi, ahubwo bareka n'abanyarwanda bakabivuga, ariko bakaba abanyarwanda bose, numva abanyarwanda bo bihitiyemo cyangwa batekereza ko aribo bashaka kuvugana nabo. Ndagira ngo mbashimire cyane muri mubo tuganiriye, mugira icyo muvuga kuri iriya raporo Declare yakozwe byifujwe bisabwe na Perezida Emmanuel Macron washyizeho iriya komisiyo iyobowe na Vincent Declare, waje no kwitirirwa nyine iyo raporo, ariko bigaragara ko byanifujwe na Perezida w'u Rwanda, kuko abo baperezida bombi yaje kubashyikirizwa. Bigaragara ko ijambo twabashije kubonera ibyumvikanisha neza nyine ni komande, raporo yifujwe. Mwanagaragaje yuko abayikoze hari aho birinze gushyiramo ibishobora kuba bitashimisha abayisabye, abayifuje. Nimwe mwabitangiye ingero mu busesenguzi mwakoze muri mu itsinda ry'intiti ry'abantu b'inzobere mu nzego zinyuranye uko muri 8, kandi umurimo mwatangiye mukaba mufite ukuntu muteganya kunononsora, mbese ibintu bikaba noneho byashyirwa ahabona mu buryo burambuye, kuko raporo y'amapaje 900 mwebwe mwagerageje muri iyi minsi kuyisohoraho inyandiko ku mapaje 5, ariko akubiyemo ibintu by'ibanze byose, mukaba muzashyira ahagaragara inyandiko irambuye. Mwakoze cyane rero, mwagize n'icyo muvuga ku bijyanye n'uko ari na raporo bigaragara ko intego itari cyane kuganisha ku kuri ku byabaye, ahubwo ari ukugira ngo barebe ukuntu ku nyungu mwasobanuye ko ari iza politiki ibi bihugu byombi, Ubufaransa n'u Rwanda, barebe ukuntu bakongera guhana ikiganza, ariko mukagira impungenge ko n'icyo kintu mubona cyiza cyakabaye gikorwa, ariko hari ibintu bidatwikiriwe ngo ukuri kube kwagorekwa cyangwa hagire uguhishwa. Mwakoze cyane rero Dr Maurice wese, uri impuguke, uri umushakashatsi, uri umwarimu muri kaminuza ino mu Faransa, uri inzobere mu by'indimi. Dr Nkiko Nsengimana, uri impuguke mu bijyanye n'ibya politike, hanyuma ukaba uri n'umunyapolitike abantu basanzwe nyine bakuzi, uri mu gihugu cy'Ubusuwisi. Mwakoze mwembi, turashimira kandi na bagenzi banyu ko mwese hamwe uko uri muri 8, kuko iyi nyandiko twaganiriyeho niyo mwese mwakozeho mwuzuzanya murayitangaza. Tuzongera rero tubashaka nihagira ikindi gishya ku bijyanye n'uyu murimo mwatangiye. Turabifuriza ibihe byiza na bagenzi banyu. Dushimire cyane abakurikiye iki kiganiro, naho ubutaha amahoro n'imigisha y'Imana.